Ejo hashize nasasa baza mama. Nari nicaye numvaga nacitse intege rwose. Ntekereje ukuntu umugore n'abana nabasigiye iraso yo kurya ku mugoroba gusa, natekereza ukuntu nabwiriwe kandi ntafite imbaraga zo kurangiza akazi k'uwo munsi, kandi rwose n'izuba ntiryari rinyoroheye, nkumva agahinda karangije. Gusa ibyo si byo byari bimpangayikishije cyane. Erega sinanabibwiye, ubu ni njye nitwa Damascene, nkaba umubaji. Akenshi nkunda gukora ibitanda n'intebe. Ubwo rero ejo natekereza ukuntu nabwiriwe, ngatekereza ku mugore n'abana, nkareba igitanda cy'umukiriya ntararangiza, yewe ntanafite imbaraga zo kurangiza kuri uwo munsi, nkumva rwose ndashobewe. Ariko ubwo nanyuzagamo nkanaterera akajisho hakurya, nkabona inzu z'abakire, ariko nitegereza n'abancaho mu mamodoka, nkarushaho gushoberwa rwose. Sinzi ukuntu rero nagize Imana babonye inshuti yanjye y'igihe kirekire Eric, ubwo yari azanye umugenzi kuri moto ye. Nanjye ngo kuri moto yera, nako ni moto bari bamurobesheje. Yabonye aciye hafi y'aho nkorera rero aravuga ati reka ze dusangire udufaranga duke yari afite muri ayo masaha tunaganire, dore ko tutanaherukanaga. Twigiye hirya aho tujya mu karesitora gahari tujya kurya, nuko Eric mu giparu cyinshi aragihorana. Aratangira ati se ko mbona ibitekerezo byakurenze Damase, nanjye ntinde kundorere wa mugabo, dore byose byatangiranye n'induzi naraye ndose. Nabonaga ndi umukire mfite ibintu byose, imodoka nziza, abapagasi banyinjiriza amafaranga buri munsi, ntembereza umugore n'abana aho nshaka, ubwo inzu zose sinari ngifite imwe, zari nyinshi cyane kandi nziza. Maze ngo njye gukanguka nsanga nta narasiyo yo gusigira umugore mfite nk'uko nsanzwe nyimusigira. Nuko Eric araseka cyane ati none si izo nzozi nizo zatumye nsanga wahagaze umeze nk'akadahumeka utanakora kiriya gitanda cy'umukiriya? Ubwo nabaye nk'ubuze icyo mvuga, nuko ndamubwira ntese ubundi uragira ngo kuva nagera ku kazi hari ikintu nigeze nkora? Nakomeje gutekereza kuri izo nzozi bimbuza amahwemo. Ngaho nawe reka nkubaze. Nkivuga ntyo Eric yatangiye kuva mu by'urwenya, atangira gutega amatwi yitonze, arambwira ati ngaho mbaza. Nanjye ndakomeza ntitwiganye njye nawe, ntitwatsindaga mu ishuri, aho turangirije se ntidukoresha imbaraga zose zishoboka? None se ko aho twarihereye nta gihinduka, ubuzima burushaho gukomera tukarushaho gukena? Ese Imana yadukuyeho amaboko cyangwa ni kumwe umuntu atavukana amahirwe n'umugisha? Eric yabitekerejeho gato maze yitsa umutima arambwira ati sha nanjye simbizi kabisa. Ubwo twabaye nk'abahindura ikiganiro ho gato, ariko hashize nk'iminota itatu Eric aba nciye mu ijambo arambwira ati ariko Damase Claude uramwibuka? Nanjye intejo bwo se ntiyanciyeho muri ya Range Rover ye y'umukara? Ubwo Claude ni umwe mu baherwe muri uyu mujyi, ariko nyine n'urungano rwacu. Eric niko gukomeza ambwira ati se Claude ntitwiganye, yaturushaga ubwenge se sha? Iwabo ntibari bakennye nk'iwacu twese? Buriya se yabigenje ate ngo akire bene kariya kageni kandi akiri muto cyane? Ubwo nanjye mba nunzemo nti na mu gitondo namwumvaga atanga ibitekerezo muri ya nama y'ubukungu irimo ibera muri Convention Center, nongeraho nkutebya ntariko sha nka buriya tugahura nka nijoro, namukanga ubundi nkamuta ku munigo nkamwambura amafaranga ubundi rukazaca Imana. Eric yaransetse cyane maze arambwira atugira ngo si uyamwatse ibyo byatuma akena, abakira yabo ntago bayagendana mu mufuka, kandi njye nabonye utanamenya aho bayakura kuko ahora za kandi agahora yiyongera. Akivuga ibyo mba nungutse igitekerezo maze ndamubwira ntariko burya kugisha inama inshuti nta kiguzi bisaba, kandi Claude buriya ntiyirata, wasanga tumusabye gahunda yakemera, kandi wenda hari ibitekerezo twamukuraho. Nguko twamuhamagaye maze atwemerera kuza tugahurira iwe nimugoroba. Tuhageze dusanga yanatumiye abandi bantu b'inshuti zacu bamwe mu bo twiganye, nabo bantaho nikora nkanjye na Eric. Uwo mugoroba yaratuzimaniye turaganira, maze nk'uko nari nzi icyatumye njyayo ngeze aho mfata ijambo ndatangira nshaho Claude wagira amahirwe, wagira amahirwe urareba ngo urabe umuherwe w'ikimenya bose mu gihe gito cyane.
mu gihe twe tukirwana n'amaramuko kandi twariganye tunangana sha utuye mu nzu yawe nziza mu gihe twe no kubona ikode ari intambara itoroshye reba imyenda y'igiciro wowe n'umugore wawe n'abana muba mwambaye naho twe n'imiryango yacu turicira isazi mu maso ubu koko kuki wagize amahirwe wenyine ubanza rwose twe Imana yaratwibagiwe ubusanzwe Claude n'umugabo ucisha make utiyemera ubwo yumvise ibyo mubwiye asekamo gakeya maze aravuga ati rero reka mbabwire ikintu kimwe niba kuva mu mabyiruka yacu kugeza ubu mukirwana no kuramuka nuko mwananiwe kwiga amategeko agenga amafaranga cyangwa se mukaba mutanazi kwa ayo mategeko abaho twabaye nk'abatunguwe maze arabanza turaranganyamo amaso arakomeza atamahirwe amahirwe burya si meza agirwa na bake kandi na bakenshi ibyo batunga birabagwirira ku buryo biza mu gihe gito bikongera bikagenda bakisubirira mu butindi abandi bo bashaka inzira zihuse zo gukira maze nyuma yo kurya utwara rubanda batavunikiye bakabiryozwa maze bagasigara iheruheru iyo batanafunzwe baba bagira amahirwe ahubwo njye ntawe turahura wakize kubera amahirwe niba bahari ni na bake njya numva mu magambo abantu bavuga mwese hari uwo muzi ubwo twaratekereje koko mu bakire tuzi twumva ibyo Claude avuga nibyo niko kumubaza tuti none se wewe wabigenje ute ngo ukiremwa Claude yarakomeje afata akanya ngo adusobanurire aratangira ati kuva nkiri muto naritegereje nsanga burya amafaranga iyo yafite hari ibintu byinshi kandi byiza yakumarira ndetse agatuma ubaho neza ukora icyo ushatse ugatemberera aho ushatse mbese ukishima niko kwibwira nti nanjye sinzabaho mbona abandi babaho neza njye ntabaho neza nti nanjye nzayatunga pe gusa nk'uko mubizi mwese papa nta murage ufatika yigezamo ubwo rero nabonye ko kugira ngo nzayatunge bizansaba kwiga umuhate no gukora cyane no kwihangana ngategereza kuko bizantwara igihe tuvuze iby'igihe cye rero nta mwe muragifite nta utagifite naho ku byo kwiga byo burya hari ikintu nasanze mwarimu ataratwigishije ntiyatwigishije ko kwiga biri mu buryo bubiri hari uburyo bwo mu ishuri nubwo gukomeza kwiyungura ubumenyi ku byo utazi igihe ugeze mu isi iri hanze y'ishuri ibyo bya kabiri rero nibyo mpura nkora ubwo twese twari twacecetse duteze amatwi twitonze Claude aratubaza ati muribuka kera ko nari mfite akazi mu igaraje mu biryogo nk'ababeshye narakoraga cyane ariko nkabona nta kintu nsigarana uretse amafaranga yo kurya imvange buri mugoroba no kwishyura inzu gusa sinacitse intege umunsi umwe rero nibwo nabonye Vedaste muramwibuka wa mukiri utabarutse mu myaka mike ishize yaraje azanye na benzi ye kuyikoresha ambwira ko ari bujye mu ntara mu gitondo ko ngomba kuyikora vuba vuba ariko ubwo nagiyeho ndakora agaruka nimugoroba itararangira mbuze icyo mubwira ndamubaza nti boss mbabarira wihangane ndanemera ndare nkora iyi modoka ijoro ryose niba rwose ariyo wapanze kugendamo mu gitondo urayigendamo ariko nanjye ndashaka kunsubiza ikibazo kimwe nawe ati ntacyo mbaza nuko ndamubaza ikuri umukire wabigenje ute ngukire njye se nakora iki ngo mbumukire nawe ati nindamuka nje mu gitondo ngasanga warangije iyo modoka ndaza kukubwira ibanga nakoresheje nutayirangiza ntacyo tuza kuvugana ubwo yaratashye azi ko mu gitondo asanga itarangiye ariko nayirayeho aza amaso atareba neza ariko asanga nayirangije niko kumubwira nti boss nayirangije rwose ngaho mbere yo kugenda nanjye mbwira ibanga ryo kuba umukire nuko atangira ambwira ati musore wanjye rero burya nubwo abasaza dukunda kuvuga menshi aba ari mu bwenge burya amahatima atuma umuntu akira ntajya ahinduka ayatumye mbigeraho nawe yagufasha nuko abonye mu maso yanjye mbishidikanyaho arambaza ati izuba ryarasaga papa wavuka si ryo rikirasa aka kanya hari ubwo ryahindutse nanjye ni naryo rizaba rikiva kugeza ku buvivi bwanjye umukire Vedaste ati nuko rero icyamfashije nawe cyagufasha ahubwo tega amatwi witonze nabonye inzira ijya ku bukire igihe nafataga umwanzuro w'uko igice kimwe cy'amafaranga ninjiza ari cyo ngomba kwihemba kandi nkakigumana narabikoze yakomeje kunyitegereza mu maso ntacyo yongeraho maze numva sinumva neza icyo ibyo ambwira bisobanura ndamubaza ntibyo gusa se iryo ni ryo banga aransubiza ati wari uzi ko iryo banga nkubwiye rihagije kugira ngo umushumba w'inka ahinduke umuherwe umuntu ukora ubucuruzi mpuzamahanga nanjye niko kongera nkamubaza ariko amafaranga yose ninjiza aba ari ayanjye hari undi se ubundi tuba tuyafatanyije nuko aranseka cyane ngo ayawe
ntugura ibyo kurya se, ntukodesha inzu se, ntugura imyenda n'inkweto se, ibyo birangije se, usigarana ngahe? Ngaho nyereka amafaranga wasaguye ukwezi gushize cyangwa umwaka ushize. Dore aho ubera umuswa. Wishyura abandi bose, ariko wowe ntiwiyishyure. Umeze nk'umucakara ukorera shebuja akamuhemba ibiryo naho kuba. Iyo uba warizigamye kimwe cya cumi cy'amafaranga winjije, mu myaka icumi yari kuzaba angana iki? Ubwo nagiye mu mibare ndakuba mba ndamushubije. Arongera aranseka, arambwira ati na n'ubu nturumva ibyo ndi kukubwira. Buri noti uzigamye iba ari umugaragu wo kugukorera. Igiceri iyo noti yungutse kikaba umwana wavutse kuri uwo mugaragu uzagukorera mu myaka izaza. Naho igiceri icyo giceri nacyo kizunguka kikazaba umwuzukuru uzavuka kuri uwo mugaragu uzakomeza kugukorera kugeza ugeze ku buzukuruza n'ubuvivi bityo bityo. Ubwo rero nushaka kuba umukire, ibyo wazigamye nabyo bigomba kunguka bigakomeza gutyo gutyo. Ubwo Claude yatubwiraga iyo nkuru ye na Vedasti, twicaye ducecetse twatangaye cyane, ariko wahagaze uko atubwira ariko turaranganyamo amaso. Nuko aricara asoma ku kavinyo kari gateretse aho ku meza, agereka akaguru ku kandi. Ubwo twese twatangiye kujujura, buri wese yongorera mugenzi we, kuko twumvaga uko kuri ari gushya mu matwi yacu. Claude yarakomeje aratubwira ati ubukire bumeze nk'igiti gikura kivuye ku murama w'akabuto gatoya. Igiceri cya mbere uzigama ni umurama uzeramo ubukire bw'igihe kirekire. Uko utangira gutera icyo giti kare mu buzima bwawe, niko ukiri muto. Uko ukomeza kuvomerera icyo giti, ukomeza kuzigama, niko uba uzagera ku bukire bwinshi hakiri kare. Claude yongeye kugaruka ku nkuru ye na Vedasti, wa muherwe umaze imyaka mike yatabarutse. Ati ubwo rero nyuma y'umwaka Vedasti yagarutse gukoresha imodoka ye, nuko ambonye arambaza ati muhungu wanjye, washoboye kujya wiyishyura kimwe cya cumi cyayo winjiza? Ibuka yambazaga ko nizigamiye. Nanjye nti yego bose, narabikoze rwose. Ibyo ni byiza rwose. Uko niko yansubije ankora mu ntoki, maze ahita yongera arambaza ati none se ayo wazigamye wayamajije ikimwa? Nanjye nimfite mubyara wanjye, akora mu kigo cy'indege kandi zijya mu Bushinwa. Namutumye imyenda rero mu Bushinwa, navayo tuzafatanya gucuruza imyenda maze tugabane inyungu. Vedaste yabaye nk'uceceka maze azunguza umutwe arambwira ati waba umupfapfa, waba umupfapfa, ubwo se uwo mubyara wawe yigeze acuruzaho imyenda? Nanjye ntoya, niko kumbwira ati se ufite umwana akarwara wajya kumuvuza ku mubaji cyangwa umuganga? Ntarasubiza ahita akomeza ati tegura igihombo rero, gusa ntuzongere gufata inama z'ubucuruzi ku muntu utaracuruza. Ariko ntunacike intege, komeza wizigame, ubutaha ujye ureba umuntu umenyereye ariwe mufatanye ubucuruzi. Nk'uko yakabimbwiye koko mubyara wanjye yaranguye amabaro y'imyenda ya caguwa y'Abashinwa mu gufungura, dusanga yose ishaje ku buryo nayo nashoye, nayahombye yose. Ariko ubwo ni igisomo. Nyuma y'umwaka Vedasti yaragarutse, mubwira ko nizigamye nkagura moto kandi kubu itwara abagenzi kanyishyura. Niko kumbaza ati ayo iyo moto yinjije se uyamaze iki? Nanjye n'ishema ryinshi n'ubu ndatembera, nsigaye njya neza nkanambara neza mu gafaranga ntakoreye rwose. Ubwo Vedasti yaraturitse araseka cyane, maze arambwira ati ubwo koko uricara ukarya umwana w'amafaranga wizigamiye? Sinakubwiye ko ugomba gukomeza gushora kugeza ubonye inyungu iva ku buvivi bwawe wizigamiye? Icyo gihe nibwo gusa uzaba ushobora kwigurira icyo ushatse cyose kandi udafite ubwoba bwo kuzigera wongera gukena. Yaragiye hashira nk'imyaka ine tutongeye kubonana. Yagarutse mbona yarashaje cyane, avuga nk'unaniwe, maze arambaza ati muhungu wanjye, wageze ku bukire wifuzaga? Nanjye ntisindagera kubwo nifuzaga, ariko amafaranga nazigamye yinjije andi kandi nayo arakinjiza andi. Nuko atebya arambaza ati uracyashakira inama za muganga ku mubaji? Nanjye ndaseka ntoya rwose bose, izijyanye no kubaza nzibaza umubaji, n'izo kuvura ntazibaza umuganga. Niko kumbwira ati warize rwose, kandi nta kabuza ubukire ushaka kuzabugeraho. Dore rero muhungu wanjye ndashaje, kandi abana banjye ntibazi ubucuruzi, icyo bazi ni ukwirira amafaranga gusa. Niba wabyemera rero, nashakaga kugugira umufatanyabikorwa muri business yanjye. Ejo nanakwipfira ugasigara uyicunga, maze umurage nubatse utazavaho unasibangana. Ubwo narabyemeye. Koko rero y'amategeko y'amafaranga nayo narayize neza, imari ya Vedasti narayicunze ikajya ikura amanywa nijoro. Yenda gupfa yansinye igice kinini cy'ubucuruzi, ikindi agisinyira umuryango we. Nuko ejo bundi baritahiye rwose. Ubwo Claude akirangiza kuvuga, twese twahise dutera hejuru turatangira tutitutabivuga ugahakana,
wagize amahirwe yo kumuragwa w'imitungo ya Vedaste sha ugahakana rero ngo amahirwe ntabaho. Claude yarongiye araseka maze aratubaza ati amahirwe nta mahirwe arimaho, ahubwo nuko nagize intego yo kuba umukire kandi nkiga ngakora nkizigama kugeza Vedaste abonye ko nkwiriye gukorana nawe. Nuko twese dutera hejuru tuti none se dukora iki ngo natwe twigobotore ingoyi y'ubukene. Claude aratubwira ati ubu rero ntimukiri abana, muri abantu b'abagabo. Ndabagira inama yo gushyira mu bikorwa ya nama Vedaste yangiriye duhuye bwa mbere, murayibuka? Ubwo twese twasubiriye muri mwe nk'abana bari mu ishuri tuti igice kimwe cy'amafaranga ninjiza ni icyanjye, ngomba kukizigama kandi ntakigumana. Aratubwira ati yego ibyo aba ari byo mujya mukora, mubitekereze igihe mubyutse, saa sita mbere yo kurya mubitekereze, ndetse na nimugoroba mbere yo kuryama, kugeza igihe bizababera umuco. Mujye muzigama amafaranga atari munsi y'icumi ku ijana yayinjiye. Igihe cyose bishoboka muzigame menshi, uko muzagenda mubona yiyongera bizabatera umuhati wo kuzigama menshi. Nimurangiza mufate ayo muzigamye muyakoreshe ababere umugaragu, kandi ababyarire abana b'abagaragu kugeza mugize inyungu iva ku buvivi bw'ubwizigame mwakoze bwa mbere. Claude yashoje atubwira ati ikindi kandi ntimukiyime, kuko kuba ku isi ntacyo byaba bimaze utishimiye ubuzima. Mwebwe mujye mubika atari munsi y'icumi ku ijana gusa. Ubwo bwari buri kwira maze aradusezerera turataha. Bamwe mu bo twari kumwe batashye bavuga ko ibyo yavuze bitashoboka kubera kwanga gukoresha ubushobozi bwabo bwo gutekereza. Njye rero dore nkubwira isomo nizi: kuba Vedaste yarahaye Claude amahirwe yo gukorana nawe si impanuka, ahubwo yabonye ko afite ubushake bwo kwivana mu nyenga y'ubukene. Aramutegereza avamo, arangije amufasha kugera kuri byinshi cyane. Burya kugira ngo ugire icyo ugeraho ugomba kubanza kugira icyo ukora, kuko erega ntawafasha utifashije. Rwose numvise ko ari ibyo kandi niteguye kubishyira mu bikorwa. Nzi neza ko umwaka utaha nzaba mfite byinshi maze kugeraho.